mu bami 28 batwaye u Rwanda mu myaka isaga 870 ingoma ya cyami yamaze igasimburwa na Repubulika. Hari abagize amateka yo kuba barashatse umugore urenze umwe kubera impamvu zo kubakunda cyangwa se za politiki. Ikizwi neza ni uko urushako rw'abami rwagengwaga nabi bifashishije indagu. Hari igihe umwami yashakaga abagore benshi bo guhishira umugore w'ingabwa, ari nawe watangwaga n'indagu nk'uzavamo umugabekazi uzabyarira u Rwanda umwami ngo hato atamenyekana hakiri kare. Abo bami 10 bashatse abagore benshi niyo tugiye kugarurwa muri kino kiganiro, wowe ntugende udashoje kucyumva. Umwami wa mbere ni umwami Yuhi wa gatanu Musinga. Umwami Yuhi wa gatanu Musinga yatwaye u Rwanda kuva mu mwaka wa 1896 kugeza mu 1931. Niwe mwami waciye agahigo ko gushaka abagore benshi kurusha abandi bami bamubanjirije ndetse banatwaye u Rwanda muri rusange, aho yashatse abagore 21 bakabyarana abana 43. Benshi mu bagore ba Musinga yashatse bakomokaga mu muryango mugari w'Abega, aho yibanze cyane kuri babyara be bakomokaga kwa basaza ba nyina Kanjogera. Umwami wa kabiri washatse abagore benshi mu mateka y'u Rwanda ni Kigeli wa kane Rwabugiri. Umwami Kigeli wa kane Rwabugiri ni mwene Rwogera rwa Gahindiro na Murorunkwere wa Nzirumbanje. Yatwaye u Rwanda kuva mu mwaka wa 1853 kugeza mu 1895. Ni umwe mu bami baciye agahigo ko gushaka abagore benshi, aho yayingayingaga umuhungu we Musinga. Yashatse abagore 20 babyarana abana 17. Abagore be yari yarabagabanyijemo ibyiciro ashingiye ku cyubahiro bahabwaga ibwami. Barimo amatsinda 3 ari y'amagaju, abaterambabazi n'abatahanashyaka. Nubwo amateka adutekereza ko Rwabugiri yagiraga imico yo gukunda abagore, ariko nanone adutekereza ko mu cyamuteye gushaka abagore benshi ari uko yari afite ingoro nyinshi mu gihugu, byatumye ashaka abagore benshi bo kuzibamo no kuzikenura, banacunga imitungo yazibagamo ndetse n'abagaragu babagamo. Mu bami 28 batwaye u Rwanda bagize ingoro 120, nyamara Rwabugiri yari yihariye 38 ari umwe. Hari aho amateka atugaragariza ko nubwo yari afite abagore basaga 20, hari abagera ku 10 atigeze abyarana nabo kubera kubura umwanya wo gusabana nabo, kuko kenshi na kenshi yabaga yibereye mu mahanga yagabyeho ibitero. Umwami wa kane washatse abagore benshi mu mateka y'u Rwanda ni Yuhi wa kabiri Mazimaka. Umwami Yuhi wa kabiri Mazimaka ni mwene Gisanura cya Nyamuheshera na Nyamarembo ya Majinya. Yatwaye u Rwanda ahasaga mu mwaka wa 1642 kugeza mu 1675. Ni umwami wa 18 mu bami 28 batwaye u Rwanda. Inkuru yamamaye mu Rwanda kugeza n'aho abakiri bato babihindura iciro ry'umugani ni yuko Mazimaka yakundaga abagore bikomeye kandi akagira ifuhe ryinshi, aho yigeze agerageza kwica abahungu be abaziza kuba basanganye na ba mukase, agakeka ko hari ibindi baganiraga byerekeye no kuryamana. Mu bana be bazize ifuhe rya se harimo uwitwa Musigo wahoshejwe icumu rya se ubwo yamusanganaga n'umugore we muto, akamutera icumu Musigwa akaryizibukira rigahitana uwo mugore we. Ari naho byakojejeho guhimba igisigo yise Singikunda ukundi. Hari na Rujugira wishe imfizi ya Mazimaka ubwo yamubuzaga gutambuka aho yari avuye mu rugo rw'umwe mu bagore base, ahubwo ikivuga ahitamo kuyica kugira ngo se Mazimaka ahamusange amwice. Nubwo amateka atagaragaza umubare Mazimaka yashatse, ariko agaragaza ko yashatse abagore benshi. Abazwi barimo Kirongora, Kiranga na Gihunde n'abandi babyaranye abana b'abahungu 14. Umwami wa gatanu washatse abagore benshi mu mateka y'u Rwanda ni umwami Gihanga wa mbere Ngomijana. Umwami w'u Rwanda Gihanga wa mbere Ngomijana ni mwene kazi ka Kazira na Nyirarukangaga rwa Nyamigezi. Ni umwami watwaye u Rwanda ahasaga mu mwaka wa 1991 kugeza mu mwaka wa 1124. Akaba ari nawe wimburiye abandi mu gutwara u Rwanda. Yaciye agahigo katigeze kagerwaho n'umwe wari we wese ko kuba ari we wahanze u Rwanda, agakurura umuryango we w'Abanyiginya mu busembere bari barimo mu ngoma y'Urweya rw'Umubari, bari bamaze imyaka iyingayinga muri 400. Amateka agaragaza ko yashatse abagore 4 babyarana abana 9. Urushako rwa Gihanga rutandukanye n'urw'abandi bami bazwi ko bashatse abagore benshi.
aho we yashatse abagore benshi kubera impamvu za politiki. Gihanga yasanze imiryango y'abasinga n'abazigaba yironda mu miryango yabo, nta n'umwe ushobora kujya gushaka mu wundi muryango. Nuko yadukana ikintu kitari gisanzwe mu bihugu by'abasangwabutaka byo kuba abagore bane badasangiye inkomoko nabo. Gihanga yashatse Nyiramirangwe Rwankamba akaba umwenengwekazi wo mu Bungo, ashaka Nyangobero wa Ngaba akaba umushikakazi wo mu Bunyabungo, anashaka Nyamususa wa Jeni w'umusingakazi, na Nyiramingiye nawe w'umusingakazi wo mu Budaha bw'Ubushaza. Uko gushaka abagore benshi kandi badahuje inkomoko byari bigamije kurushaho kwiyegereza abasangwabutaka, abazigaba n'imiryango ibakomoka, kugira ngo abahuze nabo bizorohe cyane. Ariko kandi byanakabuye ikintu gikomeye mu mateka y'u Rwanda, kuko gushaka mu bo badahuje ubwoko byahise byinjira mu mico n'imibanire y'Abanyarwanda mu gihe bitari bisanzwe. Umwami wa gatanu washatse abagore benshi mu mateka y'abami batwaye u Rwanda ni umwami Mibambwe wa mbere Sekarongoro wa mbere Mutabazi wa mbere. Ibi ni mwene Mukobanya wa Rugwe na Nyabadaha ya Ngoga. Yimye ingoma hasaga mu mwaka w'1411 kugeza mu 1444. Ni umwami wa 11 mu bami 28 batwaye u Rwanda. Mibambwe wa mbere Sekarongoro wa mbere nabazwiho kuba yarashatse abagore benshi, ariko amateka agaragaza babiri gusa barimo Matama ya Bigega na Shetsa bakundaga kwita Nyirahondi. Ikindi azwiho ni uko yabyaye abana benshi cyane aba yabyaranye na Shetsa. Ari naho umugani w'imyarumbo za Nyirahondi waturutse. Babona umuntu ufite abana benshi bamuburiye uburyo bakavuga ngo bene naka ni imyarumbo ya Nyirahondi. Umwami wa gatandatu washatse abagore benshi mu mateka y'u Rwanda ni umwami Yuhi wa kabiri Gahima. Umwami Yuhi wa kabiri Gahima ni mwene Sekarongoro na Matama ya Bigega, nabazwiho kuba yarashatse abagore benshi, ariko amateka tugaragariza babiri gusa barimo Nyirangabo za Nyanabana na Nyakanka wa Samukunda, aho babyaranye abana bagera ku 8. Umwami wa karindwi uzwiho kuba yarashatse abagore benshi mu mateka y'u Rwanda ni umwami Ruganzu wa kabiri Ndoli. Umwami Ruganzu wa kabiri Ndoli ni mwene Cyamatare cya Gahima na Nyabacuzi ba Kibogora. Yimye ingoma hasaga mu mwaka w'1510 kugeza mu 1543. Ni umwami wa 14 mu bami batwaye u Rwanda. Amateka yerekana ko yashatse abagore babiri babyarana abana babiri bonyine. Abo bagore yashatse barimo Nyirakabogo babyaranye Samugeshi wamusuzuguye na Ngoma ya Nyiranzige babyaranye Nyirantebe. Umwami wa karindwi uzwiho kuba yarashatse abagore benshi mu mateka y'u Rwanda, umwami Kirima wa kabiri Rujugira ni mwene Mazimaka za Gisanura na Kirongoro cya Kagoro. Yatwaye u Rwanda hasaga mu mwaka w'1675 kugeza mu 1708. Ni umwami wa 19 mu bami 28 batwaye u Rwanda. Kirima Rujugira nabazwiho kuba yarashatse abagore benshi, nubwo amateka agaragaza babiri barimo Kirongoro cya Kagoro na Rwesero rwa Muhoza. Abagore bose Rujugira yashatse bazwiho kuba yarabyaranye nabo abana benshi kandi bakundanaga cyane, ndetse ni naho haje guhabwa igisingizo kigira kiti abatangana bene Rujugira ijana rizirimo isago. Umwami wa 9 uzwiho kuba yarashatse abagore benshi mu mateka y'abami bategetse u Rwanda ni umwami Kigeli wa gatatu Ndabarasa. Umwami Kigeli wa gatatu Ndabarasa ni mwene Rujugira rwa Mazimaka na Rwesero rwa Muhoza. Yatwaye u Rwanda ahasaga kuva mu mwaka w'1708 kugeza mu 1741. Mu bagore Kigeli Ndabarasa yashatse barimo Nyitatamba wa Sesonga na Mandwa za Rutabana. Abagore bose Rujugira yashatse bazwiho kuba yarabyaranye n'abana benshi, abazwi bakaba bagiramo abana 14. Umwami wa 10 washatse abagore benshi mu mateka y'u Rwanda ni umwami Yuhi wa 4 Gahindiro. Umwami Yuhi wa 4 Gahindiro mwene Sentabyo bya Ndabarasa na Nyiratunga rwa Rutabana. Yatwaye u Rwanda hasaga kuva mu mwaka w'1746 kugeza mu 1802. Ni umwe mu bami bashyize imbaraga nyinshi mu murage w'u Rwanda
maze ararwubaka karahava. Biri n'amahire kuko ingoma ye yamaze igihe kirekire kuruta izindi zamubanjirije ndetse n'izamuherutse, kuko yamaze imyaka isaga 56 ku ngoma. Ni umwami wa 22 mu bami 28 batwaye u Rwanda. Yuhi Gahindiro nabazweho kuba yarashatse abagore benshi. Icyakora amateka atugaragariza umwe ari we Nyiramongi wa Gaga, ari we wari nyina wa Rwogera wazunguye se Rwogera ku ngoma. Abagore bose Rujugira yashatse bazwiho kuba yarabyaranye n'abana benshi, gusa abazwi nabo bakaba ari abana 14 gusa. Ngaba abami 10 bazwiho kuba barashatse abagore benshi mu mateka y'u Rwanda. Niba utarakora subscribe ntugende utayikoze, ukande like, usige comment, ukore na share, tujye tubana buri munsi mu bindi biganiro byiza. Njye nitwa Charles Gahigana. Hasta la vista.